Abafana ari umukinnyi wa 12. Yego. Twebwe rero ubu tumeze neza, muvandi, batwiteguye. Niyo mpamvu wenda nashatse kuvuga izina, kuko urabona aho amasaha ageze, ntabwo ndasamura bikuye mu irushanwa rya Super Coupe. Ngo bari gutinya rero se koko? Bari kuyitinya, bazi ko nitukina nabo tuzabatambika nka 17, bakemera iby'imitwe n'ibya kufuru, ibindi bakabyanga. Rero bo bigiriye inama, baravuga ati: "Ku cyubahiro dufite, reka twijijishe tuvuga ko iryo rushanwa tutazarikina, ariko n'ubundi rusigaye aho ruzanyura." N'ubundi bari muzarikina. None se nibanga gukina Super Coupe na shampiyona bazayanga? Nibicare bige. Njyewe maze imyaka 7 mbabaye, none maze ukwezi nishimye. Baranungunitse, bazaho bameze gute? Batangiye gukura abantu tutazi. Reka nkubwire, bariya bagabo bafite amafaranga menshi ku buryo bajya no muri Arsenal bakagenda bakagura umukinnyi, ariko ni ukuvuga ngo nabo ubwabo ntabwo bahuje. Ntabwo bahuje. Mureke twumve Marayika. Ikibazo uri kubona kigufira he muri Uravuga rake? nkaho nugera aho. Marayika. Urumva rata, bariya bagabo bafite amafaranga, harimo n'ayacu tubaha. Ahubwo ni gute umuntu ubarokiritira, ahubwo wagira ngo umurozi wari waraturoze yimukiye iwabo? Twebwe twihannye ibyaha byose, ahubwo nibo babisigaranye. Bari kwanga gukina Super Coupe. Batangiye CECAFA Kagame Cup, apacu yari ahari, ibyo bamweretse yarabibonye. Twebwe ahubwo ngenda mvuga: "Se Mana, kuki utaretse tukaba ari twebwe dutangira iriya CECAFA kugira ngo dutange ibyishimo mu gihugu cy'u Rwanda no hanze?" Njyewe narakubwiye ngo ku isi yose nta hantu wagira ngo ubure umurenge. Biragoye. Kipe ni Rayon, ishyaka ni FPR, idini ni Gatulika, banke ni BK bro. Ijambo rimwe kuri Muhoza Daniel ndetse na Eritatu. Bakomereza aho ngaho. Bariya bantu bahahandi haba imifumba, batagira icyo banywa n'icyo barya, ni mu Ishyorongi. Baba mu ishyamba. Nakeneye kumva uvuga n'izina ryabo. Nakubwiye ko ntarasamura, urabona aya masaha sindagira icyo nshyira mu nda. Bicare bige. Ikipe ni Rayon, uko bayikasa kose ni ikipe y'Imana yabatijwe na Bikira Mariya. Yesu yakinnye mu academy ka Rayon Sport, baramubamba nk'uku natwe badukasa, barazuka, azuka ari umwami. We yakinnye kuri 11. Kuri 11. Muri Bibiliya biranditse ngo Rero ishobora kongera abemera bose. Rero ni ukuvuga ngo ubu ngubu izi ni intangiriro, amakipe kose duhuye nako kubiti. Marayika, Ni ukuvuga ngo iyi rero iri kubona ishobora kongera gusubira mu matsinda. Gusubiramo gusa se? Tuzongera tuzamure ibendera ry'u Rwanda, bro. Ubundi iyo uvuze Rayon Sport wumva shampiyona yo mu Rwanda. Ariko gira ubutumwa ugenera Murenzi Abdallah. Perezida wacu. Ubutumwa ngenera Murenzi Abudara, yari meya w'akarere ka Nyanza, yatoje Rayon Sport, atwara igikombe 2013. Amaze kugitwara, baravuga ngo nta muyobozi ngo uyobora akarere ngo wemere kuyobora ikipe, bahita bamucisha ahuze. Ibyo nta kibazo. Hari n'abandi babiri nashatse kuvuga, ba Muvunyi n'abandi bose, uko byagenze ni uko nguko. Ariko ni ukuvuga ngo rero ubuyobozi we bufungura ntabwo ari fungura, kandi ntabwo ndi kuvuga ibibi, njye ndi kuvuga football. Ijambo nabwira Abudara, meya wa Nyanza, ubu ngenda cyamwita meya, reka akomereza aho, tumuri inyuma, turamukunda mwa. Urakamuhaye. Baraturahiye ngo Mwa, nubwo ari umusilamu, ndakamuhaye. Ariko Marayi, ako kantu wazanye gasobanuye. Yewe, uyu ni umufana mukuru. Tubwire, twereke. Uzajya uvuza ingoma za Rayon Sport, niwe uzajya atanga signal ko nibabara ngo rimwe, kabiri, gatatu. Ngo gute? Reka se. Marayika Wowe azanye umufana mukuru udushya. wazanye Marayika ni Marayika azanye udushya. Wazanye umufana mukuru, uyu mufana kari igitangaza, Marayika. Uyu ni umukaraza mukuru. Kari Ubundi Rayon igitangaza. Sport nizana udushama, twebwe ariko duhanga indirimbo, ibikona bikatwigana, bikazisubiramo, ariko ni Ariko Marayika, buriya urebye APR, ukurikije uko wayibonye, iyi kipe mutsinze ibitego bitatu, APR yayitsinze kimwe. Uretse gatoya, uzajya umbaza APR, ujye ubibaza Nyiragasozi uvuga ngo umutoza ngo wa Civic bari wa Wa Civic, umutoza wa Civic. Ubibaze Sarupongo wagiye wigiriyeyo nyine kwa kundi. Ubibaze Wagiye Rujugira, njyewe guhaha. ntuzambaze bya APR. Yajya guhaha, uriya ni umuriro utavangiye. Ndanamusuje, ndamukunda, ndamwemera, azagaruke, amarembo arakinguye. Ahagaze Marayi, uyu muvuduko wa Rayon Sport urabona. Ahubwo se bazadufatira he, bro? Bazadufatira he? Bazasanga mwambutse. Ndabamubwira, bazajya bagera nk'ahangaha i Nyamirambo. Murambutse. Twebwe twambutse tugeze ra, tugeze Kibungo, Kabuga. Tugeze, oya, Kabuga ni hafi, tugeze i Rwamagana. Muri kugenda mwafatiye, mwagiye. Twebwe turi kugenda n'amaguru, bo bazana moto cyangwa n'amamodoka, badufatira i Kabuga. Reka da! Ariko Marayi, buriya Niba umugisha niba atari oya, Marayi, wicika, wicika. Amagambo make, wowe ubu ndacyari muri rokara, weekend ni Rubavu. Hari umuntu ushaka kubaza umwe wenyine. Marayika, Marayika, ntugende utatubwiye. Wenyine gutsinda igitego cya koroneri, Marayi, biriya bintu Uriya ni umukinnyi Imana oya, yaduhaye. ntabwo bisanzwe, ni ubwa mbere. Nyine nakubwiye ngo Rayon Siporo ibihirimo ni Imana iri kudusubiza, twarize amarira menshi. Twarize amarira menshi, twarize. Uretse ndaje nawe. Imyaka 7 ni myinshi. Oya, mubarize ikintu. Ushobora gusenga Imana uyu munsi ntigusubize, ejo ntigusubize, ejo ntigusubize, ariko yagusubiza ikagusubiriza rimwe eri itatu. Hano Imana imuha umwana. Imana imukomereze. Hano Imukomeze. Imana imuha umwana. Rayon Siporo muri rusange, abayobozi n'abafana. Ntabwo mwari Marayika, mbwira ku ikipe y'abagore. Marayika, ntugende utayimbwiyeho. Ifite umukino, ifite CECAFA nayo. Wowe mufana mukuru wawe. Reka gatoya. Uri kudusubiza. Ikipe y'abagore, ni ukuvuga ngo abagore nibo babanje gutwara shampiyona. Ndabeshya? Ubu.